Yes, nizere ko meze fresh, nizere ko meze neza umudukurikiye hose muri. Ndagusoje kandi nkwaye ikaze wo bana natwe dukurikira umunsi ku wundi reka tuganire. Ntekereza ko tutari buze gutinda, rero kandi mugomba gusobanukirwa byinshi cyane. Hari ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo hatangiraga ibitaramo byiswe Summer Country Tour. Ibitaramo byagombaga kujyamo The Ben ndetse na Bruce Melody nka main, ariko kandi byarimo Kitoko bibarwa, byarimo na Bwiza. Impaka zaracitse cyangwa zirasigaye, reka tuze kureka gukoresha amarangamutima ahubwo dukoresha imibare turebe ngo byagenze bitegura ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu. Ndetse byari hari hatangiye na MTN Wacu Muzika, ariko reka noneho twese nawe twibanda kuri ibi bitaramo bya The Ben na Bruce Melody. Tuze kugenda tureba na bimwe byagiye bibamo hagati bimeze nko gushotorana. Turebe byari bivuze iki. Ku itariki 20 nibwo bahereye i Musanze kuri stade Ubworoherane, ari ku itariki 20 berekeza Nyagatare. Ku itariki 27 Nyagatare bajya mu Bugesera. Reka turebe neza. Gusa ku itariki no batangiye ava sorry kabisa, batangiye ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa gatandatu bahera i Musanze stade Ubworoherane. Ku itariki 20 bajya Nyagatare, ku itariki 27 bajya mu Bugesera. Ni weekend ishize basoreje i Rubavu tariki 4. Kaduhere Musanze turebe uko byari byifashe, tuze kureba ese koko impaka zaracitse. Musanze hari ubwitabire buri hejuru. Haza gutangira kuri stage witwa Bwiza, akurikiraho Kitoko, akurikiraho The Ben, asoza Bruce Melody. So navuga ko uyu munsi navuze ngo tuze kugerageza kwirinda gukoresha amarangamutima ahubwo turebe imibare. Uwo munsi The Ben navuga ko yagize performance idasanzwe kuri urwo hejuru, abantu bamwishimiye cyane. Ikimenyimenyi nyuma yaho Bruce Melody ubwe yemereye avuga ngo twakiraga umushyitsi, byari bivuze ko yemeye ko yatsindiwe Musanze. So byarabaye birarangira. Haje gukurikiramo ikindi cyumweru baza kujya kwamariza Airtel, bagomba kuzajya Nyagatare bajyanye na Airtel. Icyo gihe rero ikintu cyabayeho ni kimwe nuko byanjye Bruce Melody yemeye ko yatsinzwe, ariko avuga ko byari kumwakira. Ati ntiwatangira wakira umuntu ngo nibirangiza umunsi wa mbere umutsinde. Bavuye Musanze, ariko Bruce Melody ahiga ko noneho azamutsindira Nyagatare kuko niyo yari gukurikiraho ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu. Ubu ngo MTN Wacu Muzika batangiye imbere yaho icyumweru kimwe. So bavuye Nyagatare hari ubwitabire bwinshi, ariko bari abantu bakonje. Ndabivuga nk'umuntu wagiyeyo hose. Hari ubwitabire bwinshi, ariko hari abantu bakonje cyane, bari bored ku buryo umuhanzi yateraga indirimbo yabasaba no kuzamuka kuko nabo bafunze umutwe. So hari abantu basa naho bafunze mu mutwe ukuntu. So bityo performance yaho navuga ko bitewe nuko Bruce Melody na The Ben n'abahanzi banini, n'amazina manini yose, ariko bigoye kubona uwatsinze mu gihe hari undi wabanje kuri stage afite amahirwe yo gutsinda. Icyo gihe rero The Ben yagize performance idasanzwe naho Nyagatare ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu, ariko Bruce Melody nawe agira performance itari mbi bitandukanye n'iyo yari yagize Musanze. Mu rukerera nibwo rero Bruce Melody yaje gukora ikiganiro n'undi mujene kuri YouTube avuga ko yakubise inshuro The Ben. Tugiye rero bukeye bwaho mu rukerera The Ben yaje kujya kuri Instagram ye yandika gutya. Ubwo ari ku itariki yabyanditseho ku itariki 21 z'uko gatandatu. Maze rero Nyagatare muri mfura cyane ashyiramo akavideo ko abantu barimo kubyina bafite ambiance idasanzwe. Naho nge naraye nomboye miliyari 100, none ndabyutse nsanga muri umuntu wanjye arashaka ko tuzigabana ngo nuko duhuje papa gahinda we. So byari bivuze ko Bruce Melody yitwikiriye mu ijoro, kuko ngo ni ikiganiro bakoze ngo saa 9 z'ijoro kuri hoteli bari bariho. Ubwo Bruce Melody yahuye n'uwo mugabo wundi
bakora icyo kiganiro saa 9 z'ijoro. Noneho mu gitondo The Ben abyutse asanga ngo imbuga nkoranyambaga zose zimuzaho ukuntu yatsindiwe Nyagatare, ngo yatsindiwe mu rugo. The Ben nabyo ahita yandika kuri Instagram ye, yandika ibyo bintu, ahangije hepfo ashyiraho ngo igorogota nitubamba humura ihangane rwose ugira ikibazo, twomora ibikomere, you gonna be fine, don't worry, wihangane, your paid media couldn't handle the truth. So yaravuze ko ngo your paid media couldn't handle the truth, itangazamakuru wishyuye niryahisha ukuri, niryasobanura ukuri, niryagira ukuri ibinyoma. You are paid media. I love you so. So byari bivuze iki? So ni ibitaramo byagiye bibamo ihangana yo kumenya ngo ninde wa mbere, n'abantu bakaba ko The Ben aribyo kosa yakoze kuba banamujyanye na Bruce Melody kugeza aho bashobora kuvuga ngo ninde wa mbere. Icyabayeho rero nuko ni media zagiye ziba, ariko ugasanga kenshi cyane bavuga ko Bruce Melody ngo yishyuraga itangazamakuru kugira ngo rize gusebya The Ben. So, bakavuga ko yateguraga hanze y'ikibuga kurenza mu kibuga. So Nyagatare haje kubaho iyo deba, haba hiyo deba. So icyaje kubaho ni kimwe, ni uko nyuma yuko iyo deba ibayeho baje kubaho ariko oya no ntibirarangira, turacyafite Bugesera, turacyafite Rubavu. So ku itariki 27 berekeza mu Bugesera yaje no kwiramo saga zitandukanye, ariho mwumviye ko uwitwa Bwiza ngo yakoreye impanuka, bamwe bakaba ko barimo umuntu kuri set. Ibyo bintu by'impanuka byo ntitubijyemo cyane. Icyaje kubaho rero ni kimwe, so nuko mu Bugesera Bruce Melody yaje kugira performance. Bruce Melody yarabanje abona ikibazo cy'uko akora live, noneho akaba arimo mu ndirimbo zirimo na collabo. So collaborating mu ndirimbo zirimo live bisa naho bigorana, ko bisaba ko backup singer wawe interpreta muri ayo majwi y'undi muntu. Ibyo nabyo biri mu byagoranye cyane. So far byagenze bite rero mu Bugesera? Bamwe mu bari bakavuga ko The Ben yatsinze, ariko mbere ko tujya mu Bugesera bikaba ngo byari 2-0. Yatsindiwe Musanze, atsindirwa na Nyagatare. Mu Bugesera ikintu ngo cyabwiraga abantu ko Bruce Melody atatsinze nabo atabibonye, ni uko atakoraga interview. Ubundi ngo byabaga bizwi ko niba amaze gukina rwose yahitaga aza kwishongora. So mu Bugesera rero habaye izo saga. Bwiza yanga kubanza kuririmba mbere, avuga ati hano ni mu rugo, hariyo n'amapankarite. Kitoko nawe ati ibyo ntagasuzuguro, ntabwo bambwira ukuntu umuntu muri contract arimo kuririmba bwa kabiri bigiye gutuma ndirimba bwa mbere gute. Amakuru akavuga ko yaje no kongerwa amafaranga. Bwiza rero byarangiye ataririmbye, aza gusura statement kuri WhatsApp na social media zirimo Instagram, avuga ko yakoze impanuka. Ibyo wenda by'impanuka reka tureke kubyinjiramo. Hari mu Bugesera barimo akavuga ngo ariko bose baperforminze neza, ariko The Ben yagiye kuza imbere bitewe n'uko kubanza ku stage. Nibuka neza impamvu muri na Bruce Melody yarushe The Ben ni uko yagiye kuri stage before mbere, noneho akamaraho umwanya munini. So benshi bakibaza ngo ninde watsinze mu Bugesera? Bamwe bati ni 50-50, abandi bati The Ben yatsinze. Ati noneho asigaye Rubavu kuzisobanura. So Rubavu yari iteguye, bari bitabiriye ku bwinshi, abanyagisenyi bakunda show ku itariki rero ya 4 bagomba kugira Rubavu.
bakagerageza kureba ko bisobanura, izo mpaka zigacika, ko kugera kuri road show y'i Rubavu ni ikibazo ko ngira ngo The Ben yari ari imbere ya Bruce Melody. So niyo mpamvu show y'i Rubavu irangiye Bruce Melody yanditse ngo nyuma y'imyaka 16 ndi umufana ubu ndi Bruce cyangwa se ubu ndi Melody. Bivuze ko show y'i Rubavu Bruce Melody yitwayemo neza kurenza The Ben mu buhe buryo rero? Amakuru akavuga ko nkaho ngikuno twa Coach Gael ubwe nawe yaguze amatike 1000. Amakuru akavuga ko harimo abafana ngo bishyuwe noneho bakategurwa mu buryo bwo kutaza gukomera The Ben. Batuye mwe mugende mutuje mwicaye, noneho Bruce Melody naza kuzamuka ariko muze kugaragaza audience bite rero. Nango ikintu bino bitaramo byo kubitandukanyiriza abana bahanzi babiri byasaga naho bigoye gute. So Bruce Melody n'umuhanzi w'umuhanga, The Ben n'umuhanzi w'umuhanga. Icyashobokaga rero ni kimwe, hashobokaga ko byanze bikunze icyari kubaho nuko byanze bikunze bagomba gutanganira cyangwa se gutandukanira kuri audience yafashe ufana gute. Kandi mu Musanze impamvu Bruce Melody yatsinzwe nuko audience y'Umusanze manyanga narimo akaruka k'iripe, audience y'Umusanze yaravibinga, noneho uko utera indirimbo mukajyana. So umuhanzi aba successful ryari rero igihe ateye igihangano cyangwa se ateye chorus akajyana n'abafana. Nibyo byabayeho i Rubavu rero, nabako nicyo Bruce Melody yarushije The Ben i Rubavu, kubera ko indirimbo ze yaraziteraga bakikiriza. Noneho babandi ba briefinzwe ko The Ben aza kujyaho bataza kumukomera ahubwo baza kumwihorera, The Ben yatera indirimbo ukabona harimo igice kimwe cy'abafana be barimo kugenda nawe, ariko harimo n'ikindi gice cy'abafana ba Bruce Melody bahawe za briefing batarimo kumuvuga. So i Rubavu rero navuga ko Bruce Melody yitwaye neza, aza no gutangaza. Niba mpamvu nabwiye ni zino dushobora kuzitandukanya biroroshye cyane ko igihe Bruce Melody yabaga atatangaje yabaga yakubiswe. Nyagatare yaratangaje ariko bahita bamufatira n'abaramusubiza, niyo yamagambo nabasomeye asa naho yari yibiye umugono abandi basinziriye. Bugesera ntiyatangaje, atangaza i Rubavu. So bivuze ko byari 3-1. Bamwe bati impaka ziracitse abandi ntizicitse. Twagiye tubona zino dusho enye zatumye itariki 13 z'ukwa gatandatu tubona bimwe mu byamamare byafashe umurongo abango twe dushyigikiye Bruce Melody, twe dushyigikiye The Ben. So which is good kuko abantu bose bagira amarangamutima. Narango dushobora ngo ntibikwiye ko umunyamakuru afata uruhande nyuma yo gukora umunyamakuru n'umuntu. Ikinyenzi ni uko gusa amarangamutima atakurenga ukisanga wenda bakagiye gukoramo ibyaha. Ariko navuga ko dushoboye tweretse umuziki mwiza, tweretse Kitoko abantu bari bakumbuye, tweretse Bwiza ufite stage zitandukanye zidasanzwe, usigaye cyangwa nasomanye n'abafana bamwe bati ni byiza, ari hambo aca bugufi, abandi bati ni bikwiye no kwicisha amazi. So ni ibitaramo 4 Bwiza ari indimo 3, ariko ni ibitaramo bidushyishyo nziza cyane y'umuziki nyarwanda. Kugira rero sinibuze kubatindira ahubwo nze kubareka, hanyuma muzi ko nyemera dusoreze hano, ariko mabwire ngo nyamuneka dushyigikire umuziki nyarwanda ko dufite abahanzi beza, dufite abahanzi bakuru, dufite abahanzi ntekereza ko ngira ngo bashobora gutuma umuziki nyarwanda ugira level ujyaho niyuvaho. So reka rero mbashimire nuko nabyumvaga, nuze kumutaza n'ibitekerezo byanjye ariko mbyumva nawe ufite uko byumva. MC kugira ngo twabonye ibitaramo byiza nicyo kintu cyiza, twabonye performance ziri hejuru, twabonye The Ben ushyira mu tuntu two kubyina, twabonye Bruce Melody kuri level nziza. So ndimo mbona kare mbona ndango wenda nsoza, mbona bano bahanzi bose indirimbo ba performinze kugira ngo kayivuga ko yego uwitwa Kitoko bibarwa akaba performance indirimbo 6 mu bitaramo 4. Hands up witwa Bruce Melody ya performing indirimbo 14 zirimo Ndumiwe, zirimo Pompom, zirimo Bado, zirimo Ushyuhe, zirimo Food Etoile, zirimo Nisindiye, Ikinya n'izindi. The Ben Saiga yagiye performing indirimbo
zirimo akapera, zirimo nka roho yanjye, amahirwe ya nyuma, ndacyarutanya, za zindi nyine yakubitaho ariko ntazisoze. So bikaba ko rero Bwiza yapafominze indirimbo 12 mu bitaramo bitatu. Ngira ngo ni ibyo ngibyo imibare isa naho itwereka aho The Ben yapafominze cyangwa se indirimbo 18, Bwiza 12, Kitoko 6, Bruce Melody 14. Ni bikwereka rero ko byari show nziza, byari ibitaramo byiza, teza ko nyango byusigiye ishusho nziza y'umuziki nyarwanda level uriho. Reka rero mbashimire babwire ngo amahoro y'Imana bane nawe.